ariko umuntu wese Imana yambwiye ngo azandika ibyifuzo bitatu narangiza kubyandika ashaka ibuye nkuko Yesu bari bashyizeho igitare ashaka ibuye ababa mu bipangu birimo amakaro mwihangane nta mabuye mwabona muzashaka ipave ukore ku buryo ako gapapuro kajya munsi ya ryabuye ntukabone ubishyira ahantu uvuga uti ni igikorwa cy'ubuhanuzi dore hano ndi kubona riyabuye mama rizaba ari guhagije ufata agapapuro ucomeke munsi yaryo none wowe wicecekera uvuga uti kiri cya gitare cyari kiryamye hejuru y'ibyaye hejuru ya Yesu ngatazuka n'abarinzi bakambye hejuru wandikemo ibyifuzo bitatu kimwe bibiri bitatu nanjye ngiye kubyandika mu mavuta yo kwato noneho ngo ya minsi 3 abantu buri wese asenga ukajya basha ukora ushobora seke ngitatu njya kuyirangiza naho notse ariko ndayirangiza ariko umbwiye kurenzaho nabwo oya rwose ibi ntago bivamo ushobora kujya arya ku mugoroba abikore ushobora kujya afata akaje agakore noneho ya minsi 3 nirangira reka kurira reka guhangayika reka gucika intege Uwiteka arakuzi aguhoza ku mutima warasenze ukushoboye ntampinduka n'amahoro Satana kakongorera yuko Imana yakwibagiwe Uwiteka aragukunda ntiyakwibagiwe naho nijoro warira amaganya akaba menshi mu gitondo wavuze impundu kuko umwami aje kuguhoza mutwemerere dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze ntabwo ndi njyenyine ndi kumwe na urugendo n'ubundi niyobokamana n'urugendo banza harimo ibintu byo kugamiza kujya mu ijoro harya mu ntego mufite samu nta kugezo kujya ahera turimo tuzamuka twese n'abandi nibaza ahubwo tugende bifite ahantu bihuriye rero yes mwabyumvishe rero ni Joel ari kumwe na Samu Gakire yes ku Rugendo TV twakoze urugendo nyine muri ibi bihe bya Pasika kugira ngo ubundi izuka rya Yesu cyangwa rya Yesu Kristo Yesu agomba kuzukira mu mitima yacu agasiga hari ikintu gikomeye yibukije abantu wenda niyo introduction twaheraho twibutsa abantu twifuriza abakunzi bacu Pasika nziza nyine no gusigara mu mitima yabo ko Yesu yapfuye maze arazuka ariko icyo gicyo kikaza gutuma bitwibutsa yuko azanagaruka akatujyana nyine iwe ahari amena ubwo ni rwa Rugendo TV rwinjiye mwiyobokamana mu murimo w'Imana kuri Pasika kuri screen zanyu rero twakiriye bande amazina ni Apotre Mutabazi ndumva ayo niyo mazina yego turi kumwe n'undi mu mama hano mwiriwe neza mwiriwe amakuru ni meza wow tubahaye ikaze kuyobokamana TV ndetse no ku Rugendo TV yego murakoze kuduha ikaze umugisha cyane muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira amenye ngo ni bande tugiye kubana muri iki kiganiro yego nitwa Mukamana Jeanne d'Arc umubyeyi w'abana 8 yego uyahangaha ashimye Imana yaturinze umwaka utambutse twatugejeje neza isaha ikiturinze Imana ihabwe icyubahiro nkaba nishimiye kubabona uyu munsi wa none Yesu aduhane umugisha yes Samu nkuko rero wenda na twatangira tubisobanura neza kugira ngo abantu babyumve murabona ko turi kumwe na Apotre Mutabazi
umukozi w'Imana usanzwe ukora ivugabutumwa mu buryo butandukanye, rero yifuje gusura umwe cyangwa bamwe mu bantu babayeho mu buzima butifashije kugira ngo asangire nabo ibya Pasika, aganire nabo. Rero Apotre, uyu ni wa mubyeyi rero twakubwiraga nyine twamugezeho, n'uyu nguyu nyine wabyumvishe yayivuze, niwe rero twagiraga ngo mutuganire atubwire. Ariko wenda mbere yuko tuganira n'uyu mubyeyi turabanza tubaze Apotre, wamumenye gute, byagenze gute wenda kugira ngo mu bantu benshi baba bahari batishoboye abari we udusaba yuko ugomba kuza gusura mugasangira ibya Pasika. Uyu mumama namubonye mu nkuru, burya abantu dukunda kuba dutanga content cyase tuvuga n'abandi bavuga, niyo utamumenya bigiye kure ariko biguca mu maso. Uyu mumama namubonye kuri social medias, kwa kundi nyine abantu bakora inkuru, none ukabanza ukanavuga ati ariko niyo nkuru wasanga ari ibintu by'ibihimbano cyase ari ibintu bakubisa aho ngaho, kandi numva birenze ubwenge cyase birenze kwiyumvira. Wenda ntuhite wihuta cyane ukavuga twasanga ari ibintu bahimbiye umuntu, ariko ati uyu mumama ibyo byose byaba ibihimbano byaba ibiki, nimba uyu muntu atari mu rugo abantu 8 akaba bafite yanga bikunda, nanjye mfite abana 4, ibyo ngo bikunda nyine cyetse umumama nimba afite ministeri akora akaba abyuka ajya ku kazi agahembwa, mu gihe wenda ibibazo by'urugo bizaba bijya mu murongo, ariko byibuza abana bagomba kuba bari uko byamera kose. Numva akuri attention yanjye ndangije, ariko bigasa naho bigumye aho ngaho kuko mfite akazi kenshi ukuntu, noneho nari gutekereza kujya gusura umuntu ngo wabaza iryo za Rwamagana. Buriya rero ukuntu Imana ikora, abantu bajya bamenya ko Imana iriho. Umuntu wa Rwamagana kuko wenda buri Imana itarashimye ko ibyo abibona uyu munsi, kuko nagara uyu munsi ndangije gukora iki gikorwa. N'ubusanzwe nabikora wenda uretse ko nakundaga kubanireka ndebe umuntu dusanzwe tuzanye ndamukozi w'Imana, mwoherereza ikintu amari nk'ukwezi ameze neza. Ariko none nkavuga ni nabari abantu bandi bakorewe ubuvugizi byanga bikunda, birakwe ko umuntu abareba. Ubwo Rwamagana telefone yanze gucamo kabiri, uvugana ariko ko na wawe nene natekereje ko uwazagerwaho, ubwo Imana yarashimye ko uyu munsi ubuwe niko bimeze. Ubwo nyine gutekereza Rwamagana Imana yashimye uyu, ubwo wenda wasanga na hari ubuhamya bifite abarokore buri yarokiye ati yaraye bimbwiye ati mfite amakuru amakuru yibitse. Urumva rero yuko nuko namumenye, ndavuga ni wenda nubwo utamuha ibirenze ariko abari message utanze kugira ngo nundi umuntu bayibereye hariya akabona inkuru ati yo birabaje, ariko wabikora bikamwinspiring akavuga ati ko nanjye ko ari cyo nashobora, nanjye ko nashyiraho uruhare rwanjye, ugasanga ari cyo kintu cyari gikozwe. Dukunda kubyita mu banyamwuka ngo ni kiri prophetique, ahubwo kiraza gufungura byinshi kuri bo. Ntago ari wango ngo ni kije gukemura ikibazo, ahubwo ni gifungura, ni nk'urufunguzo ubushyizemo. Unamugereho yumve yuko abantu batamukurikiranye gutyo kugira ngo bamwote gusa, kuko hari n'abakora gutyo kango yajya yabona se cyangwa gashyiraho n'andi magambo, ahubwo yuko abantu bamuri iruhande kugira ngo bakomeze bamube hafi, bamuganirize yumve ko atari wenyine, yumve yuko atazajya agira ibibazo ubona akabibwiye ntahari, ahubwo yumve yuko hashobora kuba ari abandi bantu. Hari ijambo riba muri Bibiliya rivuga ngo buri hari igihe umuturanyi mwiza kuruta umuvandimwe. Buriya rero n'igihe umuntu umufollowers mwiza nawe hari igihe umuntu ufollowinze inkuru yawe ashobora kuba umunyamumaro mu gihe umuvandimwe atari hafi, mu gihe wakabaye akora icyo ngicyo atari hafi. Ni muri urwo rwego rero navuga ngo ni ibintu ntangiye cyangwa se natangiye, ariko ndavuga ngo biranguye ko njya mbikora nka 2 mu kwezi, niyo bitaba ikintu kinini ariko umuntu agasangira n'abantu icyo afite. By'umwihariko noneho turi kwinjira muri Pasika. Ibyo nanjye kukubaza kubihuza na Pasika bivuze iki? Birakwiye ko umuntu atagera kuri Pasika ari kwibaza ngo uyu munsi biragenda bite, cyane ko icyo gihe natwe tuba twaragiciyemo. Pasika nanone bikagera ugatunura amaso nk'urudagara bakaranga ku ruhande ugacumura. Ubwo rero aya nawe ugeze usonza wenda akaba ari byo bituma wita ari igihe cyageze nkajya nteka dutekanye na madamu n'abana 2 twari dufite icyo gihe, rero duteka byibuza 2 mu cyumweru, iminsi yindi isigaye hari ukuntu madamu yabika nk'ibirayi 5 ariko ubwo bitetse akajya bishyushya bikagiramo kandi gahumuro, nkashaka gukuramo nk'ikirayi kimwe. Nibwo namenya ko madamu azi kurakara, ni inshuro tutazavugirana nabi, ubwo nkahita nshaka nyine ahantu nkatira. Ariko uretse ko nge bitari bikomeye nahitaga njya gushaka amavuta, nakunda kubiza icyo gihe muri ADPR nyine bari bakinyakira ku gatuti kabo. ADPR iyo wabwirije neza amavuta kaza
hari abamama baba bazi gukaranga inkoko hirya cyangwa ni urarya kabisa ntabyo utahana ariko byibuze utaha mu gifu huzuye kandi ndabibashimira haleluya barwanye bo buriya ntabwo ADP nayitera hibuye ko urumva yanga iyo kuri sheri ahantu hose ari icyumba bateka nari yaranjaga nkabwiriza ahantu hose ari icyumba bateka twigeze guca ahantu gutya Kicukiro tuhageze duca muri urwo rugo tugambiriye kugira ngo tugire ikintu dushyira mu gifu twatumaze iminsi 3 dusenga atari gukunda Imana twasanga atari gukunda Imana kubera ko n'undi wabizi ko nta biryo bihari icyaka bigomba gukwepa nyirinzu ugomba no gukwepa nyirinzu ukayata usanga mu rugo nayo nabwo ageze mu amezi 8 cyubanga ugeze mu amezi 3 nge sinzi na nyirinzu nagiraga bajya Imana yarabamutiragamo nukuvuga ngo ba nyirinzu namwishyuraga ngeze mu nk'amezi 3 nkishyura 2 nkongera hagira 5 yandamirwa kanyirukana cyakanjyana ku karere kundega nako kumure kagari noneho twinjira muri urwo rugo tugamije kuryamo tuhageze turicara dutangira kuvuga inkuru za Mordecai dutangira kuvuga ijambo rikudufasha intayi nindi mikagashyiramo tiriza ko ntacyo bibwiriza oya ntago hanura wenda ariko ukigaragaza nk'uri mavuta cyane Imana ndakumva meniyanse ukagereza kugaragaza ko uri mu mavuta gize umuntu akorera avuga ati uyu muntu ari mu mavuta kamurebera wagira ikintu amugaburira n'Aburahamu yishe ikimasa cye bahanura umwana w'umuhungu reka bifata ubusa tugiye gustaha rero umuntu arambwira ati mbwira umuntu twari turi kumwe umuhanuzi sengera uyu muryango twajemo arangije abwira wari muri kurande ati wese wasenze nanjye babangarutseho wese wasenze bose turabisiganira tuva tudasenze tugeze hanze ni kuki mwana bye mu nama babwire ngo musengere umuntu ntimusenge ati se zira teremusa ziteretse hariya mu kabati nta cyayi cyari kirimo byibuza niyiba mu karita arimo isukari yese mwahavi yabakoreye mwana twaviriye aho ngaho arabati zira teremusi iyo zizana akazirangura tukabona yuko byibuza mu karo yari isigaye imishizemo ati ruri harugo ubona rurimo amakaro ya 2013 ntago ari uyu munsi nta rugo rutagira amakaro naratangaye na Prophet Gypsum mu bantu bose barisobanukiwe dusohoka tutatuye umugisha kandi imitekerezo nsanga ntago wa mungani yabuze ubwenge iyo abaza ati bakozi b'Imana urya umuntu utarishwe n'inzara ntago abibona urareba umunani ku bintu ukabona ari ukuntu hano ukabona umuntu ari gukunda gucisha ururimi buriya ngiye umuntu amaze iminsi atarya niyo washaka kwihisha ndabimenya umuntu ari gucisha ururimi mukavugana ukabona kandi ukabona ntago hari kumuka akomeze gutemuka hari n'ibindi bimenyetso rero umuntu abazi iyo inzara yamwishe mu by'ukuri inzara yaranyishe ndetse irananyica bihagije arije nayo ngeze hariya kwa Rando mbona Kigali yose ibaye imikororombya ndavuga ni wa mukororombya waje ku bwanowa ikavuga yuko itazongera kurimbuza isamazi manzi umukororombya uje ntazongera kwicwa n'inzara iyo inzara igiye kugukubita hasi urabanza ukumva uratutubikanye hari ikibumba ukumva uratutubikanye wajya kure ukabona mu maso birifunze ubwo ugize ikibazo wabugeze mu muhanda rero wanyuzemo nyine birumvikana wenda n'ubuhamya burebure nawe aba afite ati rero aho niho hashobotsemo isoko yo kwita ku batishoboye no gukunda gusura abantu kugira ngo dusangire nabo ari nayo mpamvu rero ageze nyine kuri uyu mumama tugiye kuganira gatoya tukamubaza imvamutima ze mbere wenda yuko mama tukubaza ibindi wenda wakiriye gute uko gusurwa ngira ngo biragutunguye ntabwo ari ibintu wari bimaranye iminsi mugani wa Apotre ati wasanga ati twahamagaye abahe biranga ati tuza hano kuko naho twari twakize muri gahunda yabo tuzasura ati bishobora kuba rero bifitanye isano wenda nuko uyu mama ari kintu yarabizo nk'umuntu nyine w'umunyamasengesho bakabazi yuko Imana iri buze kuzana amano ubyakiriye gute kuba uyu mukozi w'Imana gusuye murakoze cyane ndatunguye Imana ni nziza Imana iravuga igasohoza haleluya amen haleluya amen amen Imana ivuga bikaba yategeka bigakomeza mumvugire ngo amina nimugoroba ejo umukozi w'Imana muciyemo njye mwanga abamotari barya basohotse ariko babise twe turya yavuze ese nawe niko bimeze urya yavuze cyangwa urya yasohotse urya wasohotse cyangwa urya yavuze njye Imana yavuze urya umugabo ari ukarahanga oya njye Imana yavuze haleluya ndafashe imbere ntabwo ndya yuko umugabo yavuze ahubwo njye Imana yavuze ejo Imana yarampamagaye ikoresheje umurundi umugabo w'umurundi nani izina rye ntabwo ndizi yambonye kuri kamera arambwira ngo Imana yamutegetse kunsengera cyane ati ngiye nta nkunga mfite
iyo kuba nagutera atahubwo ngiye yantegetse kugusengera kugeza igihe utabariwe ejo nimugoroba yarampamagaye ati mva ukuntu Uwiteka Imana ivuganye nawe ati ndumva ikuririmbira Imana ejo yarandirimbira irambwira ati iguhaye Noheli Imana irambwira ati nguhaye Pasika ati nguhaye Pasika ati kandi ejo uzabirebesha amaso ati rwose ati ejo ati mbonye kamera bagutunga kamera ati ejo uzabirebesha amaso nigeze mvugana n'abantu nga kamera ibyo bizavaye ndaryama ndavuga inti buriya Imana igira inzira nyinshi ariko mbonye Imana haleluya mbonye Imana nukuri iravuga bikaba yategeka bigakomera yarambwiye ati nguhaye Pasika ati uzarya kuri Pasika ndavuga inti buriya Imana rero iratetse iri kukaranga buriya ejo izangabura ubwo reka ntakubeshya umwuka yamvugishije ngiye nuko nteye ndabikweba uriya shoferi yaraciye harya hari busheri natekereje neko uwajyana inyama mbitekereje nshaka no kubikubwira none mitamvuga oya inyama buriya byakenera onja bikwekerana n'utunuza n'udukino mu mutima mbikatira rero aravuze ngo Imana yamubwiye Pasika nawe ubundi Pasika itagira akaboga kubundi muri Israel bajya gusangira umwana wa Pasika hagati ntazagira ucuruna uwo barokore wasanga ruzazikira mu nza oya hagati umwana wa Pasika mucunge ko buri wese yamugezeho urabivuze rero ndavuga buriya ndaza gusiga envelope ijyanye ne umwuka yabimbwiye ndangije mbirenga nuko nabaye hagati aho gato mama mbere yuko tugusura mbere yuko umukozi w'Imana aza tugusura wenda tuzanye ni ibintu bitunguranye cyane hirya yaho ubuzima bwari bumeze bute ndashima Imana rero kuva umugabo yahaguruka muri urugo agahagurukana byose ngasigara nicaye hasi nkasigara ndyamye hasi ababibonye mwarabibonye ariko naravuze ngo burya mu ijuru hari Imana itabara hari Imana irema ibitari biriho bikabaho nabonye Imana mu buzima nabonye Imana ingaburira nabonye Imana inyishyurira inzu nabonye Imana muri make ndayibona muri corona mbese nabonye Imana ubwo ngewe ncuruza ibintu by'indimu kokombure hariya kwa Mutangana nkagenda nkazana ibyo 2, 3, 5 Imana idutunga muri ubwo buryo Imana ikoze ku maso gusa ndashimira Imana hari abantu bo mu bihugu byo hanze mu bihugu 3 nagiriyeho umugisha umwe yarafashije angurira amatora yo kuryamaho undi yanyishyuriye inzu abandi barampahira ni 3 ndashima Imana rero kandi ndabashimira abo bantu ntago ndi buvuga ibihugu Imana yo mu gihugu cyo mwijuraho umugisha ibyo bagiyemo bazahahe baronke kandi izabahaza amahoro yo mu mutima kandi izabumvire ku munsi w'amakuba n'uw'ibyago izaboherereza ubutabazi kuko bantabaye bikomeye bantabaye ndara hasi bangaburiye nashonje haleluya ubwo umugabo yavuga ati ndagiye maze ndebe uzagenda usabiriza ariko Imana yacu ntago ari Imana yo gusabiriza iyi Imana twizeye nimuyikomezeho n'ukuri izaturengera kandi yarandengeye Imana yarantabaye nabonye Imana bikomeye nabonye Imana aje kunshinyagurira yazaga kunshinyagurira buri munsi ariko Imana yaranyiyeretse buri munsi ntabwo naburaye ntabwo nabwiriwe abana ntibambaye ubusa yasize twicaye hasi ubu twicaye ku ntebe ndashima Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru yarangaburiye yarantunze muri corona hari igihe muri corona byari bikomeye leta irangije iduhereza buride bya bigori iduha n'ibishyimbo ndavuga ngo wa Mana we hanyuma ya 0 urakora Imana yakoze kuri 0 naryamye niyoroshe ntagira n'amafaranga njyana kuzunguza nyabwo kwa Mutangana ariko nabonye Imana mumvugire ngo Imana irakomeye Imana iravuga Imana irakora Imana irakora Zaburi ya 34 iyo zaburi njya nyisoma ikamfasha iyo zaburi njya nyisoma nkumva inshubijemo intege mu bugingo Imana ishimwe cyane amen harya mama wenda ntabwo ari ugusubirira mu nkuru za mbere ariko kugira ngo hari umuntu ushobora guhinguka kuri iki kiganiro atarabonye ibindi byagiye bitambuka watwibutsaga tuhashize igihe kingana cy'umugabo agutaye byagenze twibutse kuri situation yo hambere kugira ngo ntabyinjiremo cyane ariko abantu babashe kwibuka wenda murakoze umugabo yantaye uyu mwana afite amezi 2 yego amezi 2 nkimutwite inda ari amezi 2 arantaragenda mbaho ngaho
ariko akagenda akongera akagaruka bakantegeka kuguma mu nzu ngo sinkajye no gusenga kuko mu gusenga habamo byinshi mu gusenga habamo ubutabazi mu gusenga habamo ibyiringiro habamo uburondozi ni ukuvuga ngo no ku muturanyi ntabwo nari nemerewe kugira gute kugera ku muturanyi ubwo ni ukuvuga ngo niba yabaga duhaye icyo 5,000 ni ukuvuga yuko iyo avuga ati njye ninagusanga ku muhanda njye nzakwica mura nicyo kibazo gikomeye njya mu bitaro ndarwara njya mu bitaro ngeze mu bitaro indi ifite amezi 3 cyangwa 4 ndaremba ngenda nta mituweli Imana yarahabaje ngezeyo umuntu w'umudogiteri aje gusuzuma abagore arangije umwuka aramuyobora aramubwira ati sengera uriya mugore nurangiza umwatureho umuterankunga mumvugire ngo Imana ari itera inkunga no mu bitaro itera inkunga ikoresheje n'amadogiteri haleluya irangije arambwira ati mvuka Uwiteka Imana ivuganye nawe ati humura nzaguha umuterankunga mituweli yanjye yaburaga icyumweru kugira ngo itangire gukora ubwo ngubwo naragiye muri mituweli barangije bambariye kuri mituweli nari ngomba kwishyura 85,000 barangije ngiye kwishyura barambwira ngo ishyura 7,500 umva narabyinye mu beta nabwiye abari barwaye twari dufatanyije gusenga bafite abana muri kuvezi ngenda mbasengera anige n'Imana kujyana mu bitaro igira ngo ugende usengere n'abandi bantu ndangije ndababwiye nti mwari muzi ibintu Imana ikoze ati ubu tuvugana nari kwishyura 85,000 nubanyishije amafaranga 7,500 muvugire ngo Imana ari najyaga mubwiye nti se wandangiye ahantu waguze imiti avuye muri za Bugesera nyine yaje kushijya gurangwa mu bitaro nyine harya mu Bugesera yari hafite urundi rugo harya yari hafite urundi rugo rufatanyije n'undi mugabo yari umusitari ukomeye cyane agera mu rugo akavuga ati umva ko Imana ivuze yaravuze ati wowe Imana irakumpaye umugabo nta kiruwawe ubu ninjye mugabo wawe ubundi niyo katakoresha niyo kataye ejo bundi yerekanywe mu nzu ngo dore nta mugore afite ntago yamushyira mu nzu kuko kataze ziba mu bagore kuko ubasha akoresha yuko abonye abagore agusha mu byaha ntago mubeshyera magaranye n'Imana ishobora byose nabanye nawe zikataze zose rwose umva kumugera imbere ahubwo ahita kuvangavanyira ugahanura ibyagutegetse uwo ni ubwo wavuga ni Pastor Abeli Buhungu Revera Pastor Abeli Buhungu aranta ndihangana abana ndabaruhana akagenda agaruka akajya arakaza akarara nkubita ijoro ryose agahera mu ijoro bukarinda bucya ntanaryamye yicaye ari kunkubita ari kuntuka akambwira ati wowe abana bawe ntacyo bazakumarira ndamubwira intumbwira ko abana banjye ntacyo wazamarira ngewe nabyaye amabuye n'amabuye arakura bakayubakisha fondasiyo umbwira ko abana banjye nta kintu bazamarira ushingiye kuki ariko ndashima Imana abana banjye bagize icyo bamarira mu gihe byari bukomeye yarantayazi yuko nzajya mu mwana agasabiriza nzajya mu mwana agatega nkabindaya akawunduzi kari byanyifurizaga akambwira ati wowe uzaba ariko hari umuntu uri mu gihugu ntavuze aravuze ati shaka ibyangombwa mwishyurira indege uze ukora iminsi 2 public speaking ni ikizi igihugu ubwo nimvuga isaha ku munsi wa mbere n'isaha ku munsi wa kabiri ni 2,000 usanga mpombe gukorera Imana urabona ari igihombo kiri urumva nyine ni kukibibutse ko tuziranye acema nk'amezi 5 tuziranye ati nzabikora kuki ngeze hano akaba aribwo yibuka kumbwira ati ngira witegura uzi ukore conference y'iminsi 2 mwari magambo ari n'abantu bagira ngo ibintu byawe birana igipindi gutanga bihesha umugisha kurusha guha ubuse tuvuga ko ababibonye tubirariro twazanye $2,000 ha oya ntago ariko bimeze ahubwo Imana kuko ntigabanye ntiteranye irakura iyo hari ikintu ukoze ukagikorana umutima ukunze ntago igabanye ntago ikura ntiteranye ikora icyo bita multiplier niko bimeze rero nabo bamumwishyuriye inzu ikube niko bimeze natwe ikube reka natwe dukeneye umugire ariko nabandi bazakorwaho Imana nabizabakubira apato wenda aho gato ubundi mu bantu bakurikiranye iyo nkuru numva ari nje wayitangiye n'ubu ndacyayikurikirana kuba ari umukozi w'Imana
wari ukoze biriya bintu nyine nk'uko wabibonye kuriya hari abantu benshi bajya bavugaga ngo wenda bakumva nk'umuntu aje gutanga ubuhamya bakavuga ngo arabeshya ariko noneho twigereye hano byose twarabiberetse abari mu kiganiro barabibonye ngiye kuko n'abamufashije ari abo byakoze ku mutima akenshi baravuga ngo hari igihe nk'umukozi w'Imana yatanye gato agakora akantu ngo si byiza ngo kumutaranga si byiza kumushyira hanze kuba nyine yaragiye hanze nyine kuriya yakoze ibyo ngibyo yakoreye umugore we biriya bitagenda neza byose mwakurikiranye ibiganiro mwabibonye biriya bintu wabibonye ute nyine ubonete nk'umukozi w'Imana ese hari ikosa ririmo ko umuntu yafata umupasiteri ari gusambana agakubita hanze akabishyira hanze biragoye ibintu byo mu mwuka ikintu kibikemura ni ikintu kivuga ngo gukoresha inyurabwenge no kubaza ijwi ry'Imana no kuba flexible urabona nka Bibiliya iravuga iti umuntu numufatira mu ikosa uzagende umushyire undi muntu mugenzi we amuhane cyangwa se umushyire mu ihaniro uyu mama sinzi niba yarabikoze ariko wenda wasanga byarabayeho noneho namara kumushyira mu ihaniro ubwo nyine abwiye undi mupasiteri mugenzi we cyangwa se abwiye undi muntu baziranye baramwicaje cyangwa se aramwisanze ati umudamu yambwiye ko bimeze gutya na gutya ko ibyo bintu atari byiza ese ari icyo umurega kugira ngo uyu mudamu wenda nawe tumuhane okay mandi magambo uwo mugabo wamutaye sibyo nimba atarigeze agira umuntu amuregera ibintu bifatika akavuga ati mama umudamu dore ibintu ari gukora bitabaho rwose bitabaho akaba ntacyo afite yaza ngo agaragaze uwo muntu numva ko ari mu ikosa noneho rero we uwo mupasiteri wabakoze ibyo urabanza ukamuhana ariko ntekereza yuko bijya kugera ku YouTube iryo haniro ataranaryumvise ikindi ngo bakamuteza wa kabiri ngo bakamuteza wa gatatu ngo hari ahantu umuntu agomba kugera uyu nguyu tumufate nk'umupagani tumukoreho content dutwike nyine nuko yabaye ntashaka guhanwa ntashaka kumva nta bisobanuro afite atanga icyo gihe rero ntabwo wenda navuga ngo akantu kose kabaye bajye bakajyana hariya ariko wa wundi nyine wigize agatebo bayora ivu bakore content none se nimba kubwira ngo agiye kuwa mbere niyo kataye agiye kuwa mbere agiye kuwa kabiri agiye kuwa gatatu amaherezo bakora content mama wenda nawe wenda mbere yuko umugabo uvuga ko yagutaye bivuze kuri social media wenda wari warabanje kumuhugura wenda cyangwa kumutorera abantu mbese yari yarakunaniye wenda mu bundi buryo reka mubaze ikibazo kibango hari cyagushinjaga wenda nabeshya reka kigushinja ngewe ajya kunta twahoraga duserera abaturanyi bagahurura ijoro ryose abantu bose baraga bicaye batwirukanye mu mudugudu wa mbere ko twabaga mu nzu yanjye bwite baratwirukana batora abayobozi baratwirukana ku manywa y'ihangu saa 4 z'amanywa abayobozi umurenge akagari kose karaza bati uyu muntu abuze umutekano abana reka ngucemo urakomerezaho byibuza ko nzi karagabo beyenze abajya bajya gute abagore ntabwo rakumimbira ka asambana byibuza yabarigeza himba icyo kintu rero kitabaye akagihimba akavuga ati nicyo ndi kukuziza niyo mpamvu ngukubita impamvu yagushinjaga iyo yagushinjaga navuga iby'ukuri bya kuvuga ngo byarabaye byibuza yagushinjaga ngewe rero twafataga nk'urugendo ngo turagiye nakurira moto akavuga ngo kubera iki wuriye moto ufashe umumotari ikibazo nkumva kirabaye nakoreraga mu mujyi je nagendaga na moto sinagendaga na tagisi kubera abakiriya nagiraga kuko yaje kunkura no mu bucuruzi bwanjye nicyo kintu cyambabaje je naracuruzaga naza nungutse n'amafaranga menshi akambwira turabeshya ntago amafaranga y'abacuruje ikibazo kikaba kiravutse gufuha noneho nakurira moto akavuga ngo kwe iki mu moto amufashe mu nda ngo kubera iki wururutse ngo ukamufata wururuka umugabo Bibiliya Bibiliya mwibutsa akarongo kamwe muri Bibiliya Bibiliya avuga ngo nuba ushaka kugira ikintu ushinja umuntu nta nubwo yavuze ngo uzabyereke kandi Imana arizi ko muri seri harimo abantu berekwa yaravuze ngo uzabanze ushake abahamya batatu uyu muntu wakubwiraga gutyo hari message muri WhatsApp rero gufatanye hari message kuri telefone isanzwe rero gufatanye y'umugabo mbese yagombaga kuba ari ibintu yirebeshereje amaso ye cyangwa afite abahamya batatu buriya urabizi ko kugana bote bazanye wenda babeshya ariko byibuza bakabana hari byibuza we hari n'ababeshya yari afite babahamya bagushinja
yuko abo bamotari iyo bafashe mu nda bakana nimero mu by'ukuri niki yashingiragaho asa no guceka ku bwana bote bashatse byibuza ababihimba none we ntago yari afite byibuza n'abantu bamufasha guhimba cyangwa se no kwemeza ibyo yishyiramo mu by'ukuri nari nshaka kwerekeza avuga ngo tuciye muri icyo cyanditswe yakoze amakosa nimba atashatse umuntu ngo avuga ati uyu mudamu ariko nkosereza muri ibi n'ibi wenda ngashaka n'abo bagabo bahimba ibinyuma ariko byibuza anabashake gutyo gusa agashaka urwiyenzo nashaka kwerekeza kukivuga ngo nawe abitekereze neza yakoze amakosa ikindi hari n'umuntu ugomba kugira ikintu cy'umutima w'ubumuntu usiga umugore w'abana 8 ukagenda ese byibuza wamusize buri kwezi wereje 100 ubyibuza tuvuge ngo wenda harimo umuntu ntimwahuje da ko sinkunda kwinjira mu kintu burya mu rugo ndarutunda rufite nzi ko ariko se byibuza kwasiza abantu 8 uzi ko abo bana bose ari ababo buri kwezi wohereje 100 usigije nta nicyo ryageraho nanjye ntanze 100 iwanjye kandi mfite 4 nibivamo kandi umudamu yahembwe mu kazi nubwo ko adakorera menshi mu by'ukuri reka mvuge ngo nawe bisuzume neza umutima nama nimba kibugira iyo nimba atarakoze kosa wenda nimba atari no kugaruka yumve ko atagomba kujya amenya momo y'umudamu kubw'abana bafitanye hari ijambo ryo muri Timoteyo rivuga ngo uwo mutima uhana ngo abantu bamwe barawutaye ngo bahinduka nk'inguge zitobotse ku by'agakiza ngo muri abo harimo Humenayo na Alexander umugabo we nanze wenda kuvuga ngo Apotre Mutabazi ukunda kumvikana izina rye ndishyire mu kanwa cyane ariko ariyizi uwo mugabo we aze kureba nimba hagati ye na Humenayo na Alexander harimo itandukaniro kuko umutima uhana iyo uretse ngo umeze nk'inkugi itobotse kubyo kwizera icyo gihe kandi nk'ugiye burya yatobotse amazi yinjiramo wazashibuka wacumiye pfu iyo ngiyo bakakoba erega buriya nimba bwanga afite kata hari Imana ijya ikingiriza abakozi bayo 2 3 hari ahantu bigera igakuraho agakingirizo kayo bakakota isi yose ikakota atari nabwo ukoze ikigafe kibi ariko ikavuga iti aho kabikoreye ibyo urabikora nka kwihorera ukajya ku wa mbere nka kwihorera ukajya ku wa kabiri nka kwihorera ukajya ku wa gatatu nka kwihorera ariko Imana ivuze gutya wenda tuvuga yuko n'umudamu yaba wenda ariko bivuga gutya ari agahinda afite ariko warije wasanga ari nabyo rero ibyo ngibyo ko twe tutabyemeza Imana yize ukuri kwabyo kandi n'uwo mugabo azi ukuri kwabyo none se Imana imanutse muri Kigali kumuteza abantu yayikizwa nande icyo gihe tugihindira aho ngaho wenda nyene nigire kuri message Imana yampaye bijyanye n'iki gikorwa iki gikorwa Imana impa kugikora inambwira kuba nagishyira mu buryo bwa media ko nari nsanzwe ngikora ariko bitari muri media tugikura hariya muri Yesaya 5:8 guhera ku murongo wa mbere ku manani wakirangiza 5:8 ntago ari ndende ariko iyo uvuye kuri 6 ukamanuka ku 10 ndetse iyo gikorwa nakunze kucyita projet 14 kubera ko ni Yesaya 5:8-10 niho nibana ngo niwihotorera umushonje ukareba umunyamubabaro ukamuhaza abantu bafite umubabaro intimba umubabaro bafite agahinda ibibazo byaramugwiririye ariko ngo umubabaro we niyo waba nta kiri buwukoreho ariko ugasanga hejuru umubabaro we yifitiye n'ikibazo cy'inzara uzahaza umunyamubabaro ngo nurangiza kwihotora iryo jambo kugira abantu baryumve neza kwihotora ni nko kwifata gutyo ukiniga mu buryo bwo gutanga rero byitwa iki nanjye numva nanjye yo nari mfite ntiyasagukaga kubanya guhaye suko yansagutse ahubwo nge ndakwihotoreye niteye icyuma Imana rero imbwira iki kintu gikomeye irambwira ngo nzakite iki gikorwa ngo nzakite 3 jours prophétiques iminsi 3 y'ubuhanuzi bishatse kuvuga iki anabyo bijyana na Pasika ko Pasika Yesu aravuze ati nta kindi kimenyetso nzabaha muzabona ikimenyetso cya Yona nkuko yamaze iminsi 3 n'amajoro 3 mu nda y'urufi ngo namwe icyo nicyo kimenyetso nzabereka nimusenye urusengero ku munsi wa 3 nzongera ndwubake nuwa ngo hari abantu basenyutse Imana izongera kubaka mu buryo bwa gihanuzi mu bw'iminsi 3 ayo magambo rero Imana yansobanurira gute irambwira ngo umuntu azarebe amafaranga adepansa ku munsi ya depanse menshi ko ari igenda nshobora kudepansa 5 cyangwa 3 ariko sinzi ko najya munsi ya 3 kuko byibuze ahantu kuko ngende njya teka we banzana teka we ihagaze 2,000 ubwo nwango kwiprimwe njya 2 ntarabara ibindi ntarabara gusohoka ntarabara ibindi bintu ubwo wenda sinabara ngo mfite umushoferi sinabara ngo nshyiramo karibira ariko Imana yambwira ngo ufate amafaranga abandi babyanga wowe uzabikore nzaguha umugisha ku buryo bazajya bigishwa n'ibyo ndi kugukorera ufate amafaranga udepanse wa depanse menshi
wenda niyo nafata umunsi w'ejo nazindukiye classique fata petit déjeuner y'ibihumbi 10 nkateranyaho saa sita nkateranyaho ku mugoroba nza gusanga umunsi wanjye uburimo ibihumbi 20 iyo nasohoye amafaranga menshi. Imana yambwira ngo ufate ayo mafaranga yakube gatatu y'imisi 3 nurangiza urebe umuntu ushonje ugende uyamufashisha. Ndavuga nubwo rero nzajya mpaguruka kabiri mu kwezi mfate ibihumbi 60 ndebe cyavamo uko cyaba kingana ndebe n'umuntu twafasha bitewe n'abafite n'abanyamubabaro. Ariko suko mbifite byinshi ahubwo no kuvuga ngo hari umunsi nzavuga ni uyu munsi sindajya kuri petit déjeuner saa sita sindajya kuri kuko hari ahantu Imana ikugeza ukumva utari bwinjiye muri restaurant ya Munyasiro wa mungana wavugaga filime ukabona si Apotre Mutabazi sindi bwinjire muri restaurant abamotari bariramo ko cyane najyaga nziriramo n'ubu nziriremo ntacyo nabo ariko njya kwinjiramo nkabona abamotari bose Apotre Mutabazi avuga se ubagize n'umuntu uza akanga Apotre Mutabazi ari gukoresha propaganda muri restaurant nagira gute ubwo mpita mfata inzira ya hotel ariko wenda nkareba hoteli zidakanganye ariyo nagiyemo ipurabanyishe 35 ndavuga na aya mafuta sindayageraho Uwiteka Imana ubu bireba nanjye mageze byaba ari amina ariko ngerageza kureba nk'iya 5 hinjira nkicara ndavuga byibuza ahangaha hajyanye n'amavuta Imana ingejejeho none ngiye kureba ndavuga ni se koko nubwo wenda nanjye ntagira ibyo nsagura ariko nimba ku munsi nshobora gusohora ibihumbi 20 Imana ikabiri kumbwira ngo nimba ushaka ibitangaza byanjye ukaba ushaka kugira ngo nzane imbaraga z'umuzuko ku buzima bwawe erega natwe dufite ibintu byapfuye ese abantu badukurikiye mwebwe nta byapfuye bihari ariko Imana ikavuga ati wowe uzakorere muri iyo minsi 3 y'ubuhanuzi nta bintu birebire dore ko mwahamagaye abantu ngo basengere mukanatanga itungo nibanasenga ariko uziguhamagara umuntu ukamwituro ntanasengesha akarifata akarishyira ku mufuka akarekera ngo wanamuhamagara bajya bambwira ati wanamuhamagara akayikupa ituro yamaze kurifata mu byukuri ko yarifashe yakakiye telefone wenda kananga ati nta kintu Imana yambwiye muntu w'Imana ariko abantu bazakore muri iyo minsi 3 y'ubuhanuzi nibarangiza bagende bubwabo basenge ku bantu bazabibona muri iyi minsi bazabikorere muri iyo minsi ariko bazabona iyo minsi bitabashobokera bazayishyira ikindi gihe cyangwa bazayishyire nyuma barebe iminsi yabashobokera ni umunsi wo ku itariki ya 7 n'umunsi wo ku itariki ya 8 n'umunsi wo ku itariki y'9 iminsi 3 n'amajoro 3 ubundi iyo bavuze muri biranga iminsi 3 ni midday donc amasaha y'umucyo amasaha 12 y'umucyo none bavuze ngo n'amajoro 3 bibari nibwo babuje 24 hours umunsi nijoro nibwo bavuze amasaha 28 nuba ngo bizaba ari tuzatangira ayo masengesho ko bazabibonera igihe abandi bazabikora nyuma nta kibazo tuzatangira aya masengesho saa 12 ku itariki 7 none abari umuntu uvuga ati ko bihuye n'icyunamo no gutangira icyunamo wenda ntabihuza bikasa naho bitari kugenderamo neza azabikore cyarangiye nta rwose kandi no muri icyo gihe bazaba bari gusenga muzibuke rwose basengere abantu bazize jenoside yakorewe abatutsi 9 kandi no kugira ngo tubihuze n'igihe turimo turasengera igihugu ariko umuntu wese Imana yambwira ngo azandika ibyifuzo 3 narangiza kubyandika ashaka ibuye nkuko Yesu bari bashyizeho igitare ashaka ibuye ababa mu bipangu birimo amakaro mwihangane nta mabuye mwabona muzashaka ipave ukore ku buryo ako gapapuro kajya munsi ya ryabuye ntukabone ubishyira ahantu uvuga uti ni igikorwa cy'ubuhanuzi dore nkaya ndi kubona riyabuye mama rizaba ari guhagije ufata agapapuro ucomeke munsi yaryo none wowe wicecekera uvuga uti kiri cya gitare cyari kiryamye hejuru y'ibyaye hejuru ya Yesu ngatazuka n'abarinzi bakambye hejuru wandikemo ibyifuzo 3 1 2 3 nanjye ngiye kubyandika hari imodoka maze imisi ngenderamo idahesha Imana icyubahiro hari ibintu ncakwandika ni mu mavuta yo kwato noneho ngo ya minsi 3 abantu buri wese asenga ukajya basha ukora ushobora seke ngitatu njya kuyirangiza naho notse ariko ndayirangiza ariko umbwiye kurenzaho nabwo oya rwose ibi ntago bivamo ushobora kujya arya ku mugoroba abikore ushobora kujya afata akaje agakore none ya minsi 3 nirangira ku saa 12 ku kirengarenga cyo kuri uwo munsi wo ku itariki 9 uzagenda ufate ryabuye uryegure mu buhanuzi uri gusenga bisobanura ngo nkuko yabirinduye igitare rwa rupapuro nurangiza urufate ugende urushyira ahantu nkanjye nkunda kurushyira muri Bibiliya warushyiraho ngaho noneho utegereze
wenda ari n'umuntu uvuga ati ngiye ku munsi yo nakoresheje menshi nkasohoka bitatu ubwo azafata 9 wenda ni ubuhanuzi bw'iminsi 3 iyo turare muri Yesaya aravuga ngo musigaye ugakabikoresha mu gikorwa cy'urukundo cyo gufasha umuntu ubabaye buriya jambo riravuga ngo nure kuri byo kurya byawe muri Yesaya 5:8 ngo ukabiha abakene ngo warangiza ukareba umuntu wameneshejwe ubwo nukwishyurira umuntu inzu ukwezi ukareba wamenesheje ukamuzana mu nzu yawe ngo nukorero nawe ngo ntiwirengagize bene wanyu ngo nawe umucyo wawe uzahera kutambika mu museke ngo kandi gukiranuka kwawe kuzakujya imbere hari abantu bafite amadosiye yararyamye gukiranuka kwawe kuzabajya imbere Imana ikaburanira kandi ikabaneshereza ngo kandi ngo icyubahiro cy'Uwiteka kizaba kigushoreye ngo Imana izashyira abantu mu burinzi bukomeye amahoro azatemba nk'uruzi hari abantu bazahakura ibintu bari buzasenge n'imyaka 5 n'abakozi b'Imana barambikaho ibiganza bidakoretse ariko muri iyo minsi 3 y'ubuhanuzi Imana igakora imirimo Imana ikagaragara igahagararana nabo rero wenda ntabigiyemo cyane nayita iminsi 3 tumbise mu cyane wa nayita iminsi 3 y'ubuhanuzi ariko kugira ngo igire izina ryihariye mwuka nandi mo senga saa 12:24 nahise ndeba ku isaha Imana yambwiye ngo uzayite iminsi 3 yo gusatura hariya itangira 38 27 kumanuka havuga Peresa avuka ngo nuko Zera abanza kuzana ikiganza ngo mama kuzi ibintu byo kubyara umwana abanjije ikiganza bari byiza ugiye gufata uko umwana abanza umutwe ntabanze kibuno ntabanze amaguru ntabanze ukuboko ngo Zera abazanya akaboko ngo barangije ngo baragafata bazirika akantu k'umutuku ngo akigasubizayo nanga abantu bafite umudayimoni Imana yambwiye wa Zera uri kubabuza kwinjira ku masezerano yabo kuko isezerano ni Peresa ariko rirasigara inyuma hakabanza ibitari isezerano hakabanza noneho Imana yambwira ngo uko kuntu Zera yashubije akaboko ngo Peresa ngahita amanuka ngo arasatura ngo mubyaza arikanga aravuga ngo dore gusatura usatuye uko nguko ngo gusatura kuzakubera ngo bahita bamwita Peresa bisobanura gusatura breakthrough ayo masengesho y'iminsi 3 ni amasengesho umuntu uzahagararamo neza si itegeko sinyambwiriza nkanga abantu uzumva ayo mavuta ari kuyumva neza akumva mu mwuka ari kuyakurura nge narayakuruye ndabyumva neza ndavuga ni 60 ubwo naho ngaho ibyanjye biri wasanga Imana izananzamura ku munsi ngajya ndepanse 100 hari n'ababirenze ariko ntago ndagira muri urwo rwego ariko nzi neza ko Imana yankuye kuri urwo guteka 2 mu cyumweru rero aho yamvanye nge mbaye nyishimiye hamwe no kuyishima ngomba gusangira n'abandi ijambo rirambwira ngo musigaye mwiyiriza ubusa ariko ni mwiyiriza ubusa mu buryo nshima bwatuma isengesho ryanyu ryumvikana mu ijuru niyo nasoreza aho ngaho iyi minsi 3 y'ubuhanuzi yo gusatura ya Peresa izatuma abantu iyi Pasika itahinduka nka byandi by'idini gusa ahubwo hari abantu igitare kizibirindura akazi warabuze imyaka 5 kakinjiramo wari waradepoje ugarukira kuri interview ukinjira mu kazi kawe mu izina ryane mu izina rya Yesu uhora gubona ibintu byawe bitagenda business zitagenda abakiriya batinjira mu iduka ryawe bazinjira bongere binjire mwabonye ko nanjye conference y'imisi 2 bahise baye uzi imisi naherukaga conference haciyemo nk'umwaka n'igice nwango umwaka n'igice nta umuhamagara kandi umunwa ndawufite amagambo yo kuvuga ndayafite content za conference ndazifite ariko uzakora iki gikorwa nge mbibabwiriye aho nuansa wa message nayimwereka kuri WhatsApp y'umuntu umbwiye ati amafaranga y'indege ari tayari hoteli iri tayari nanjye ubwanye mfite hoteli uzazuhugura abantu ku bintu by'amahoteli ntabwo nzangiye kuvuga ngo haleluya hamina nzaba ngiye kwempowering abantu ku bintu bijyanye na hotel management ibyo bintu icyo gitegaza gituritse kuguyu mama tutabeshana gituritse kuguyu mu mama kuko umuntu twaravuganye dosiye iraryama turavugana ati nzakubwira nawe rero wasanga ari ibintu bihora ubona ariko ibyo bintu byazera Imana yagukubitira umudayimoni nirangiza imanuke ikumanurire mu mavuta ya Peresa hari ugusatura abantu bagiye gusatura ariko ibintu byo gusengera ku magambo masa Imana avuga ati ko kwiyiriza ntago nkwemera kwiyiriza nshima nukure kuri byo kurya byawe nuko nawe wemera ukihotora nubwo utarufite ibigusagutse kandi nukuri musenga umwuka azabayobora umva iki kintu kugira ngo abantu bacyumve neza ntago bazahamagara mutabazi wowe uzareba muri quartier uzareba umuntu wenda kuri YouTube bese urebe umuntu wumva umwuka wawe ahamanya n'ikibazo afite yuko wamukoreraho umugisha cyangwa se ku muntu uzumva wenda ibyo atabigirira uburyo ashobora kutunyuraho ariko kutunyuraho ndamusaba ntimbwiriza mpamabwiriza yabyo urugero nimba hari icyo umpaye urashaka ko gikora iki dushaka umuntu twishyurira inzu ese dushaka umuntu ubabajeho mu byaro tujye kumusura ese bese nkakubaza hari uwaba kuri ku mutima by'umwihariko twamukugereraho rero nta kabuza
nanjye nabikora ariko de preference suko nabijyamo kuko ibintu bije uko nguko hari umuntu witubira muri sanse uvuga ngo wasanga agira ngo ntago ari agira ngo Mutabazi Imana yampaye umugisha ku buryo sinakiza abantu ariko byibuze kabiri mu kwezi nabikora biciriritse mu rugero rwabyo kuye mu yanjye so mu byukuri rero ndaza gusoza mp'abantu nimero ushaka kuzayicaho ushaka kuzambaza ibyaye masengesho by'umwihariko ahubwo bazansobanuza ibyaye masengesho nuko Imana yambwiye. Okay, ngira ngo birumvikana cyane Samu, twagana ku musozo w'iyi nkuru. Twagana ku musozo, ariko mbere yo kugana ku musozo uyu mumama nawe ntabwo arasoza atubwira imba mutima ze nubwo atubwiye ko Imana yari yabimubwiye irabisohoje. Mbere yo gusoza rero ko nongere nsubira inyuma gatoya, mbaye nshimiye uyu mukozi w'Imana uje kunsura muri iki gikorwa, ariko nshimiye na wa mupasiteri yitwa Joel, ndamushimiye nabo kubw'igikorwa yaje kumfasha, ariko yaje guhura n'intambara zikomeye cyane. Aberi aramutuka, Aberi aramusebya, nukateye arakurikiza Mutabazi. Mutabazi we nibyo biryo bye bya buri munsi. Nagira ngo manze mbibateguze mbere. Ejo navuga Apotre Mutabazi batazagira ngo Mutabazi azavuga ko ubu wabaye umugabo wanjye, ubu na Samu ni umugabo wanjye, mbese na Joel ni uwanjye. Muri makeya icyo kintu muzagende mukiteze, kuko niba iki gikorwa n'abakameramani bose n'abagabo bawe iki gikorwa mwagikoze ubungu nimba rukateye abari umupagani ni ubungu iki gikorwa mwagikoze. Mana yo mu gihugu cyo mwijuru, Imana y'amahoro ibaherekeze, kuko ni umuntu ugiye kubishyiramo cyane agahora ambwira ko ari mwe bagabo banjye. Rwose icyo kintu mwihangane, muzihangane. Hari n'igihe mpamagaraga kandi ndamuha nimero nimba ashaka gutukana azayinire ngo kahora atongana n'umugore we ngo kubera yagucyuye. Ibibazo birakomeye, ariko ni ukuri kw'Imana. Joel sinanamuzi, namubonye ageze hano sinongeye no kumuhamagara rwose. Samu nanjye n'ubungu Samu agarutse kuva cyagiye kandi ndi umugabo nanjye nicyo kibazo ngira. Mwabantu mwe mumfashe mu nsengera Imana. Yarananshimiye ngo namusigariye kubana. Iri jambo twasomye riravuga ngo mu Cyongereza baravuga ngo if you stop spreading rumors, ngo nurekeraho ngo gukwirakwiza ibihuha. No muri iri jambo birimo twasomye Yesaya 5:8. Ariko umuntu umukozi w'Imana akajya anarekurije amagambo twita ibihuha, mu by'ukuri narekeraho ntiyakira umwami Yesu nk'umukiza. Natwe twaramwakiriye kandi rwose turashima Imana kuva yava hano dufite amahoro yo mu mutima. Twaraga tudasinziriye, twirwaga duhagaze, yankubitiraga mu nzira nta soni, imodoka zigahagarara, ariko ubu ndagenda mu mutima wanjye nda amahoro ndi kumwe n'umwami Yesu. Haleluya, haleluya, ariko mumfashe tuvuge Imana izi kurinda. Haleluya, amen. Ukuri Imana yarandinze na n'ubu ikindinda, nubwo ntega iminsi, ariko Imana yanjye irahari kandi izandinda izantabara. Yesu abaha umugisha. Reka dusoze mbaha nimero yanjye, wenda nushaka gutukana ataza kubura haca. Nimero yanjye ni 0788 30 95 13. Iyo ni iri kuri WhatsApp, tukaganira uburyo ayo masengesho azakorwa, kugira ngo mbabwire wenda ibyo ntavugira hano kuko byari birebire. Cyase muzaca kuri channel yanjye ko ayo masengesho nzayasobanura kuri channel yanjye nitonze nitoroye. Channel yitwa Apostle Mutabazi Official. Uragenda ugasanga subscribers 6000 nawe ukiyongeraho mu gihe ukunze ibihakorerwa, kuko sitegeko kubikunda, biterwa n'igihe wumva umwuka ukurimo ukururana n'umwuka aho hantu tuba duhagazemo cyangwa dukoreramo. Kandi ndumva nshimiye abakurikiye ikiganiro. Ndahesha umugisha umuntu wese uzakorera muri izi 3 jours prophétiques, umuntu wese uzakora muri iyi minsi 3 yo gusatura, umuntu wese uzakora muri iyi minsi imbaraga zatumye Peresa avuka
zatumye Yesu ava mu gituro bari bashyizeho n'ubushishi. Ibintu byari byarakwicariye nawe ugiye kubihindukiza ubyicarire. Ngo marayika afata igitara arakibirindura akicaraho. Hari ibintu byari bimaze iminsi bikugenda hejuru, nawe ugiye kwivuga hejuru kubw'umusaraba, nawe ugiye kugenda hejuru. Ijambo rirambwira muri Yesaya ngo abantu bakugendaga hejuru bakavuga ngo tega umugongo tugendeho, nawe uri kaburimbo abantu bakugendaho. Korera muri aya mavuta y'iminsi 3 nawe uzabivuga hejuru kubw'umusaraba. Ntago bazakomeza kukugiraho ijambo, ahubwo nawe ugiye kubagiraho ububasha. Iyi minsi 3 ishushanya. Iyi minsi 3 ishushani yakoze agatendo. Bari bazi ko Hamani yarazi ko ari bumanike Morodekayi, ahubwo Morodekayi amanika Hamani. Umva nkubwire, iyi minsi 3 umuntu ayihagararamo, mbabariye gusa mbyiringiye abamuroga, mbyiringiye abamunza urunwa, mbyiringiye abamurwanya, kuko abo ngabo bazashaka aho birukira bahabure. Bamuteye baciye inzira imwe, bazamunga baciye inzira 7. Mbivuze ndi intumwa, mbivuze ndi apotre Mutabazi, bazamuhunga baciye inzira 7. Ayiwe ngo nuko Esteri iyo minsi 3 ayikoreyemo, arinjira bamutunga inkoni, ariko mwanditse hatsoreza hanga ko nandi kuba nimero zanjye, ariko aya masengesho ni umuriro, aya masengesho ni fire, aya masengesho ni ukubirindura igitare marayika akakicaraho, ubundi tukavuga ubuhamya. Amen. Bahumugisha cyane uno mumama nawe hari umuntu ushobora kumureba ashaka kumuvugisha ku mpamvu zitandukanye, cyangwa ashaka no kumukoreraho umugisha kuko amarembo arafunguye, nawe yatanga nimero ya telefone ubundi tukaza tugana ku musozo. Nimero ya telefone ni 078 98 088 Zisubiremo 078 98 088 Okay. Ni nayo iri kuri WhatsApp. Umugisha cyane. Reka tugushimire cyane. TV n'abiyobokamana TV bose bakora ibikorwa by'urukundo nk'urugero rwiza Apotre Mutabazi akoze. Ndagushimiye cyane Joel, Imana ihumugisha n'abakameramani bacu bose bari hano, nabo ndabashimiye. Imana ibahumugisha cyane. Urugendo TV niyobokamana. Utarakora subscribe ku Rugendo TV ari uyobokamana nyaboneka yikora. Wowe Urugendo TV utarakora subscribe ku Yobokamana, ikintu cyo gihe sinabura kongera aka kantu. Maze ukwezi nkoze ikintu bita GoFundMe nagikoze cyaje twari muri lockdown, imaze kugira amadolari 100. Ntago ari menshi ariko nuko ntanabivuze mu bantu benshi, nibwo bwa mbere mvuze mu bantu benshi. GoFundMe abantu remenyereye yanditseho ngo help Apostle Mutabazi to feed the hungry, kandi amafaranga ajya kuri GoFundMe biba byigaragaza, nawe yatanga ubona hageze, ndetse avuyemo iyo nyakoresheje nk'abantu raporo kuri channel ya Nyababwa ngo havuyemo aya twasurishije uyu nguyu ya mushatse mwanahamagara waho ndi mukamaza ateko ibyo bintu ese kuko dushaka nimba ayavuye mu bantu rimwe na rimwe hajya bamona ukanuka kumucyo kugira ngo satani atabona aho adukubitira mu gafuka. Rero navuga ngo hari umuntu ushobora kuba ati nge ntacyo ntanga ariko mfite inshuti 100 nshobora kuzisharinga ugasanga ari kivuyemo, waza kunyandikira kuri nimero nabahaye ya WhatsApp 0788339513 hagu iyo link ya GoFundMe tugakomeza tugakorera Imana. Okay.